ucyumva uyu muziki cyangwa se iyi ndirimbo uhita wibaza ngo ninde upfuye, bigenze bite, uyu wazize iki? Mu mwaka wa 2015 isi yose yumvishe iyi ndirimbo. Wumva ino ndirimbo ntisanzwe, indirimbo itari y'umuziki gusa ahubwo yari y'ururimi rw'umutima cyangwa se ibyo twita amarangamutima. Iyi ndirimbo yitwa See You Again. Nzongera nkubone, twongere duseke, duhurire muri bya byishimo twabagamo cyangwa tuzaryoherwe kurusha n'ubu ngubu. See You Again kigiye kukugezaho iyi ndirimbo impamvu yanditswe, impamvu yakunzwe cyane, nitwa Frage. Ahangaha turi ni kuri Frage Top TV. Ushimira kuba warakanze subscribe. Reka tumenye iyi ndirimbo impamvu yanditswe, se ni kubera iki yakunzwe cyane. Amavu n'amavuko. Iyi ndirimbo yanditswe na Wiz Khalifa, umuhanzi w'umunyamerika, afashanyijwe na Charlie. Yari igenewe filime Fast and Furious 7, cyari igice cya nyuma kugira ngo basezere ku mukinnyi w'icyamamare Paul Walker wari witabye Imana ubwo bakinaga iyi filime. Ibaze gupfuye mu gihe cyo gushutinga iyi filime Fast and Furious itaranasozwa. Igice cya nyuma rero cyawo cya 7 bagisoza nabwo hakozwe iyi ndirimbo See You Again, basezera kuri uyu mukinnyi Paul Walker. Iyi ndirimbo ikubiyemo amagambo agaragaza intimba yo kubura inshuti, ariko inerekana icyizere cy'uko muzongera guhura. Ni indirimbo y'urukundo, ubucuti, gusezera bitarimo gutandukana burundu, ugutekereza ko umuntu uzongera kumubona, kandi wumva umutima ushengutse cyane. Nujya ku mbuga nkoranyambaga ukumva ino ndirimbo, utangira kwibaza ngo ninde wapfuye, ukareba iyo foto ugatangira kumva guteye agahinda. Kabone nubwo uzakoresha iyi ndirimbo ukayipostinga ku ifoto yawe, benshi bazakubwira kuri kwisurira urupfu. Mu gihe gito iyi ndirimbo See You Again yabaye indirimbo ikunzwe cyane ku isi yose. Yabaye indirimbo ya mbere kuri Billboard Hot 100 mu byumweru 12. Inaribwa n'amamiliyari menshi kuri YouTube, kandi kugeza na n'ubu ni imwe mu ndirimbo zakunzwe cyane mu mateka y'isi. Abantu ku isi hose bayicuranga mu gihe cyo kwibuka inshuti, mu gihe cyo gushengurwa n'urupfu, cyangwa mu gihe cyo gukomeza abandi. Yabaye indirimbo y'ihumure yerekana ko ubuzima bukomeza, kandi ko ubucuti butarangira ari uko umuntu yapfuye gusa, hari igihe muzongera kubonana. Ese wowe iyi ndirimbo yumvise ikwibutsa iki mu buzima bwawe, cyangwa wumva umeze ute? See You Again ntabwo ari indirimbo gusa, ni urwibutso, ni isengesho ryo gusezera ku mukunzi, inshuti, umuvandimwe, ariko kandi ni isezerano ry'uko tutazongera gutandukana ubu ngubu burundu, ahubwo tuzongera tugahura, kandi ubwo tuzaba duhuye tuzaba twishimye kurusha ubu ngubu twari turi kumwe. Ngiyo indirimbo See You Again yumvaga na Frage. Iyi ni Frage Top TV. Duhurire ku kandi kantu k'ubwenge. Iyi ni ya cano yanyu, cano y'abanyarwanda. Igihe wumvaga na Frage, duhure ku kandi kantu k'ubwenge. Ndagushimiye.